Ngira ngo turakuramo amasomo, hanyuma nanone twongere dutegure uburyo wenda season itaha twazashobora kongera kwitabira amarushanwa, ariko birumvikana turababaye. Coach Mugisha Didier ntacyo ubona occasion nyinshi, ariko ntiyabasha kubyaza umusaruro. Performance yo kuri uyu munsi wagaragara? Ntabwo ari performance y'umukinnyi ku giti cye, ni performance ya ekipe muri rusange, kuko hari ama contribution yakoze agaragara mu by'ukuri mu mukino, yashoboraga no kuba yanaduha icyizere cyo kugaruka mu mukino. Ariko nyine umukinnyi n'umukinnyi ntabwo ashobora gukina neza iminota 90. Usibye ko ntavuze ko yanakinye nabi, yego birumvikana hari igihe iyo pressure yo kumva ko dushaka gutsinda, pressure twatsinzwe, pressure tugomba gushaka ibitego runaka, icyo gihe rero iyo udatuje neza, ngira ngo mu by'ukuri igihunga kiba ari cyinshi imbere y'izamu. Niyo mpamvu ubona mu by'ukuri wenda si we gusa, navuga ko imibare yakomeje kutwaffecta no mu mikinire yacu. Wabonaga ko turimo gutekereza imibare cyane, biratubuza gutuza no kugabanya amakosa. Navuga rero ko kuri njyewe yitwaye neza, nta cyo kimwe n'abandi bagerageje, batanze ibishoboka byose. Rero navuga ko ntabwo yakinnye nabi, hari ibyo yakoze byiza, ariko nanone ntabwo wavuga umukinnyi ngo arava mu kibuga adakoze ikosa. Ashobora kuba yarikoze, ashobora kuba yatakaza umupira, ashobora kuba yahagarara nabi, ashobora kuba yarata igitego. Ibyo ni ibintu bibaho cyane mu mukino. Coach, nyuma y'uyu mukino, ndakeka nyuma y'amarushanwa ya CAF, ndakeka focus ari noneho shampiyona. Shampiyona yo noneho mugiye kuyitegura mute? Ya, birumvikana, nicyo nabwiye n'abasore ko ubu ngubu ntabwo chapitre imwe ivaho haza iyindi. Hari n'akandi kazi kadutegereje ka shampiyona. Birumvikana ubu amaso yose tugiye kuyashyira kuri shampiyona. Ni byiza ko wenda harimo aka karuhuko k'ikipe y'igihugu, wenda mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo bwa moral, biraza baza kuba bazaba bagarutse, ariko nyine tuzakomeza gukora imyitozo n'abahari batazaba baragiye mu ikipe y'igihugu. Icyemezo cya federasiyo cyo gukinisha abakinnyi batandatu, ese mubona mwebwe kitazabafuta nka ekipe yanyu ifite abanyamahanga benshi? Mukibona muri cya cyemezo? Ya, birumvikana ufite effectif ingana kuriya, ariko ukaba uri limité ku mubare wa batandatu, ni mukeya cyane urebye effectif dufite, cyane cyane umubare w'abakinnyi twarecruté. So ngira ngo ni bizatugora birumvikana. Ngira ngo wenda icyo twakora ni ukwizera ko wenda bizahinduka, wenda umubare ukongerwa, ariko bigumye kuriya, ngira ngo ntawe utayibona ko si natwe gusa, ngira ngo byagora ama ekipe menshi. Jewe ntabwo byose muri shampiyona bikarangira ko tariki 28 kuri match, iyo match yari cyangwa? Oya, match ntabwo ijya ari kubera ngira ngo ama équipe nationale hari abakinnyi babahamagawe hano iwacu, hari abahamagawe i Burundi. Urumva rero ko amakuru mfite kugeza aka kanya ni uko iyo match itagihari. Coach, njye nagaruka ku muri uyu mukino dusoje. Mwatangiye bigaragara ko ikipe iri hejuru, mubasha no kubona igitego cyane bahaye icyizere cy'uko birimo kugenda neza, ushobora kwishima. Mbere igitego mufite hanze mujya mu rwambariro, kugaruka byahindutse, mubona byatewe n'ikintu mwaka? Ya, ngira ngo wenda usanze nari nabisobanuye. Imibare yacu ngira ngo isa nkaho yapfuye tukimara kwinjizwa igitego cya mbere, ndetse icyo cya ngira ngo sinabihamya 100%, ariko abakinnyi ni abantu, bishobora kuba byabaffectise cyane, kuko imbaraga twari twakoresheje kugira ngo twishyure igitego kimwe kinatugaruremo icyizere, byashobokaga cyane, ko na nyuma yaho twarasa uburyo bugaragara bwa Muhajiri. Rero guhita utsindwa igitego muri ako kanya noneho kigusubiza mu yindi mibare wari uvuyemo, ngira ngo ya hari ukuntu byaffectise ekipe, ariko nyine of course ugerageza kuzamura morale yabo, ariko ntabwo ushobora kwinjira mu mutwe ngo ibirimo byose ubikuremo, uhindure imitekerereze y'umukinnyi 100%. So ngira ngo igitego twatsinzwe navuga ko cyagize uruhare rukomeye cyane muri match muri rusange. Asante sana. Ngira ngo ya turakuramo amasomo, hanyuma nanone twongere dutegure uburyo wenda season itaha. Twazashobora kongera kwitabira amarushanwa, ariko birumvikana turababaye. Coach Mugisha igihe ntacyo ubona occasion nyinshi, ariko ntiyabasha kuzibyaza umusaruro. Ukomeze kuri uyu munsi wa Ntabwo ari performance y'umukinnyi ku giti cye, ni performance ya ekipe muri rusange, kuko hari ama contribution yakoze agaragara mu by'ukuri mu mukino, yashoboraga no kuba yanaduha icyizere cyo kugaruka mu mukino, ariko nyine umukinnyi n'umukinnyi ntabwo ashobora gukina neza iminota 90. Usibye ko ntavuze ko yanakinye nabi, yego birumvikana hari igihe iyo pressure yo kumva ko dushaka gutsinda, pressure twatsinzwe, pressure tugomba gushaka ibitego runaka. Icyo gihe rero iyo udatuje neza, ngira ngo mu by'ukuri igihunga kiba ari cyinshi imbere y'izamu. Niyo mpamvu ubona mu by'ukuri wenda si we gusa, navuga ko imibare yakomeje kutwaffecta no mu mikinire yacu. Ubonaga ko turimo gutekereza imibare cyane, biratubuza gutuza no kugabanya amakosa. Navuga rero ko kuri njyewe yitwaye neza, nta cyo kimwe n'abandi bagerageje, batanze ibishoboka byose. Rero navuga ko ntabwo yakinnye nabi, hari ibyo yakoze byiza, ariko nanone ntabwo wavuga umukinnyi ngo arava mu kibuga adakoze ikosa. Ashobora kuba yarikoze, ashobora kuba yatakaza umupira, ashobora kuba yahagarara nabi, ashobora kuba yarata igitego. Ibyo ni ibintu bibaho cyane mu mukino. Coach, nyuma y'uyu mukino ndakeka nyuma y'amarushanwa ya CAF, ndakeka focus ari noneho shampiyona yo noneho mugiye kuyitegura mute? Ya, birumvikana, nicyo nabwiye n'abasore ko ubu ngubu ntabwo chapitre imwe ivaho haza iyindi. Hari n'akandi kazi kadutegereje ka shampiyona. Birumvikana ubu amaso yose tugiye kuyashyira kuri shampiyona. Ni byiza ko wenda harimo aka karuhuko k'ikipe y'igihugu, wenda mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo bwa moral, biraza baza kuba bazaba bagarutse, ariko nyine tuzakomeza gukora imyitozo n'abahari batazaba baragiye mu ikipe y'igihugu. Icyemezo cya federasiyo cyo gukinisha abakinnyi batandatu, ese mubona mwebwe kitazabafata nka ekipe yanyu ifite abanyamahanga benshi, mukibona muri cya cyemezo? Ya, birumvikana ufite effectif ingana kuriya, ariko ukaba uri limité ku mubare wa batandatu, ni mukeya cyane urebye effectif dufite, cyane cyane umubare w'abakinnyi twarecruté. So ngira ngo ni bizatugora birumvikana. Ngira ngo wenda icyo twakora ni ukwizera ko wenda bizahinduka, wenda umubare ukongerwa, ariko bigumye kuriya, ngira ngo ntawe utabibona ko si natwe gusa, ngira ngo byagora ama ekipe menshi. Urabona ko twagiye kuri shampiyona bikarangira ko tariki 28 kuri match, iyo match yari cyangwa? Oya, match ntabwo ijya ari kubera ngira ngo ama équipe nationale hari abakinnyi bahamagawe hano iwacu, hari abahamagawe i Burundi. Urumva rero ko amakuru mfite kugeza aka kanya ni uko iyo match itagihari. Coach, njye nagaruka ku muri uyu mukino dusoje. Mwatangiye bigaragara ko ikipe iri hejuru, mubasha no kubona igitego cyane bahaye icyizere cy'uko birimo kugenda neza, ushobora kwishyura ibindi ibitego bifite hanze mujya mu mwambariro, kugaruka byahindutse, muba byatewe n'ikintu mwaka? Ya, ngira ngo wenda usanza nari nabisobanuye. Imibare yacu ngira ngo isa nkaho yapfuye tukimara kwinjizwa igitego cya mbere, ndetse icyo cya ngira ngo sinabihamya 100%, ariko abakinnyi ni abantu, bishobora kuba byabaffectise cyane, kuko imbaraga twari twakoresheje kugira ngo twishyure igitego kimwe kinatugaruremo icyizere byashobokaga cyane, ko na nyuma yaho twarasa uburyo bugaragara bwa Muhajiri. Rero guhita utsindwa igitego muri ako kanya nanone kigusubiza mu yindi mibare wari uvuyemo, ngira ngo ya hari ukuntu byaffectise ekipe, ariko nyine of course ugerageza kuzamura morale yabo, ariko ntabwo ushobora kwinjira mu mutwe ngo ibirimo byose ubikuremo, uhindure imitekerereze y'umukinnyi 100%. So ngira ngo igitego twatsinzwe navuga ko cyagize uruhare rukomeye cyane muri match muri rusange. Asante sana.